Ego, mugore w'ikigo, uyu munsi no aho byaka, aho bijya bikabera. None uyu munsi araguma nayo mu ijuru ize kumutabara. Gusa uyu munsi ntabwo aho byakabereye arajyaho, aho yari afite igihugu hariya ngo bitiya cyo kireshya nk'igihugu cyatsinzwe, kirareshya nk'uruhabuzo rwa hasi. Reka njye kureba uko bimeze noneho. Noneho ndumva nta nubwo nyina areba neza, numva kongeramo neza da. Amazi nka rwose bazi twataramye, noneho nakagendeye nkaro hasi. Abana baturutse bose bari ku mutwe wanjye, aba bose bari ku mutwe wanjye. Hey! Karibu, umugabo mwiza. Aba yanjye, ntabwo ndi umugabo wawe n'ibijyana byose. Noneho kutashye kare bimeze bite? Ni karibu mu rugo rwawe, chérie. Iki? Ni karibu mu rugo rwawe. Ndakwiyamye n'ibijyana by'ibihungu byose. Nibyo usanze bigiye gusa. Kandi ubu na cya kintu kireshya nk'uruhabuzo kirahari. Hari hariya mu nzu bya Nakatsindwe n'Imana. Ako se chérie, abana si abawe? Aba bo ni abaheremo, aba bo ni abaheremo. Ariko papa aradukunda, urabona ukuntu adufata Urabona neza. aho Kuko bari kurwana. Tujyana ku ishuri. Tujyana. Mutubwire kuri papa, mutubwire kuri papa. Bana ba muri aho, muranyereka ibyo mwize. None uyu munsi ndahita mbagura akantu. Wabaye abantu. Ayayayaya, none nicyo mbabwira, ibi byana by'ibihungu, reba nka kiriya kireshya nk'uruhabuzo ukuntu kireshya. Gusa reba abana banjye ngaba bavuye ku ishuri, babaye aba mbere. Muze twabuze ntabwo turabona. Ako se wa mugabo we, kuba uri Bana banjye, muze twigendere, muze rwose, ndabakunda nk'inkimwe. Uri kurukira abana, ntabwo ari abawe. Noneho wa mwana we, sinjye uzabona umugabo wanjye aretse inzoga gusa koko ibintu bizahinduka koko. Harya ngo uri kuvuga ngo ikira? Ibintu bizahinduka. Bihinduka ibiki n'ibi byana byawe by'ibihungu biri hano? Njye ntabwo mbyara abahungu wapi. Tuzigira koko. Abana banjye ngaba. Abana Ahubwo izuba riva. mu gitondo mwese bagure hano mwese. Aze neke mbagaburire mwa bana muri twigendere, uretse ko watwirukanye. Ariko se noneho ubu ngubu koko wa mwana we, sinjye uzabona umugabo wanjye aretse inzoga gusa, ibi bintu bizahinduka. Ariko se mana koko, noneho ko abana banjye bagiye kwa nyirakuru, noneho nzasigara nande? Ubu ngubu umugabo wanjye noneho naza anyicira mu nzu. Mama, dushaka ibiryo. Tu mumve imbere, musange siko mumve imbere. Ariko tugiye kumuregera nyuma. Tugiye kumuregera kaka. Kumuregera kaka azamuhane. Kaka, tuje kukuregera papa. Ibintu dukorera. Ariko se nka Karoli ubu yabaye ate? Uyu muhungu wanjye agiye kunanira ko. Dore inzu yanjye yahuye. Babawe, ariko se bana ba hano mu ntundegere. Papa ntiyemera ko tubirya. Mu ntundegere nzajya kumara. N'ibiryo yabimenye. Ariko bana banjye koko. Uyu muhungu wanjye yarananiye. Ariko Karoli rekera. Karoli nzamwihanira. Nzashaka kandi iyo bana banjye bagenze gute kandi munganire. Ku mugoroba yaraje yasinze. Araza asanga twicaye hanze kwa mama agiye kwigisha. Atangira kubita mama. Bababariwe noneho dore n'inzara iramwishe. Ubusa abantu Ateka papa akabimena ntiyemere ko tubirya. Atasinze. Akunda abana be. Karoli yarananiye rwose. Afite abana babiri akunda, twaratwara. Ariko mama, se mbona muri abande. Nanjye simbizi. Ariko n'inzoga zibimukoresha. Ese izi nzoga koko, Imana yazambabariye ikamfashiriza umwana akareka inzoga koko? Ni ukujya kumuhana. Rero nimwihangane, dore burije. Karoraho na Kabere, noneho ndabona Pamela na Simbi banyoye. Ni ukuri banyoboje inyuma y'icyuma. Ndabona Pamela yayabonye, ndabona na Simbi yayabonye noneho. Ese bana banjye, ko muri kuraba, bigenze bite? Mama yatwimye ibiryo. Hey! Isimbi, mwana wanjye, cyangwa byagenze gute? Mama yatwimye ibiryo. Uyu munsi yabibindi Madalina.